Kirwa nzengukana na muri gatoto iri gusakuriza abantu. Naramaze ndahurwa. Ukamabwa. Ntase ndumva nkubwiza kuri kibu. Gerekeze ngo. Oye, ndagonya. Ukabu. Yesu. Sibyo. Usigara ubitekerezaho. Usanga ufite amakosa n'amafuti. Se byinshi. Ama ndakwirebera naho bigeze. None. Umva. Kumwe abantu mwe mwatuje kukumba. Turi. Umva ndagutukije. Umushakira iki? Kuki? Bisishanura. Abantu bose bavuga ngo dore kakajura kakabandi kamwe kakayu. Arutwa na babandi baba mu biraroyo za Kigali babuze n'akazi ko gusohoka ibigorofani nabyo bishaje. Urumva bayabiyemera gusakara barimwe nko mu myaka igihumbi bibiri. Wamwemera wowe? Abantu banze kugaruka iwabo mu cyaro ngo bakore ntacyo bakora hariya birirwa biba basabiriza barya ibintu byo muri pube. Uwo muhungu amukuzaniye yagyaritse atyo ukabona atanditse ibirenge kubera amavunja. Wamwemera? Subiza. Hello? Hmm. Damuka.
kase byanze balance ndirese akuzina ukamara sigya nkore asigeyiriza hanumva hana barokore benshi batunze umurongo wari guzasenga ngo nimba zani batuye ntumba ahora niki ndabona ariko bizagenda akuno uzino sikyo ko sinkitora gatutsi nokuri barasakuza bagasakuza ngo bari ngo nimba rugwimba ntumaze ibyo barimo umva nonjya gutora gatutsi mpasamoya bugiye guke nako bwakeye I ntabyuka saa tatu gusa ngo ubuzima nabuvamo nabwirwa n'iki murareka nze murebe ahubwo se wese nguriya di akira se ndavugana na kantengwa ndamuvugishe ndaje hari ikibazo ndimo ndagaruka kuyifata No kuri kandi ntabwo nawe urabizi wa mbere umwami ariko ariko kandi niyo mpamvu ngewe numva mfashe umwanzuro nkaba wumva kugira ngo atagira uwo nica bakamfunga si uko ariko rero burangiye hari icyumba mvuga ntazagira umuntu ukurira hejuru reka muri bariya se yego wenda bose baragusumba ariko nanone ntawe ukuruta hari ukurusha imyaka se reka kunsumba byo nta n'ikibazo kuko n'ubundi reka nkubwite bansumba batansumba niho hahandi ubugabo si ubutumbi si ukuru reka buriyana ntagandara abashyigikiye reka tuzi ko nagiye kumva nkumva aravuze ngo reka hamagare kantengwa ubwo uzi ikintu nahise mubwira namubwiye nishyuhu hamagara kandi rwose ndamutinye ruriya ruhinja nahekaga ejo bundi ndamubwira nihamagara reka nawe afata telefone barahamagaye ubundi kantengwa nawe ngiye kumva numva aravuze ngo ariko ngo abantu b'abagabo ngo murarwana nk'abana nanjye ndamubwira nti ariko se wowe ubundi umuntu wakubwiye ko turwana ninde suko se yarabibwiwe nawe nahise nanamubwira nti umva wowe wagiye kugira ngo wagize gutyo ubona birakunanira ahunga arahunga arabita yesi ariko atara ubwo kuko hanyuma yahise akupa telefone noneho amaze gukupa uzi ukuntu namubwiye nti uretse gukupa nkubwire se ngewe ntwihanangirize ntuzongere kunteza ziranzana ngo ni insaza zawe ziza zinnye hejuru si uko kane nukuri na tadogo yawe umugabo wo kubihana nukuri n'ibirindi uba wantesheje umuntu gusa ntiyamvunye n'ukuntu ubundi nari nihebye nacitse intege nibaza iyo mana nubwo bwose iyo mana yanyijije ibaza imana ituma abantu basuzugura bigeze hariya ibaza iyo mana iyo ariyo bikanshobora ariko nakomeje kubitekereza usanga nabyo byari bigeragezo yewe n'ijwi ry'imana riraza rirambwira ati komeje ushikame mwana wawe ukomeze inzira watangiye ntucike intege ibyo ni ibigeragezo ugira ngo byerekane inzira urimo yo kwizera ariko reka nkubwire buriya rero ngewe nibyo bintu nabwiye umuntu bitane bita siperansiya namubwiye ni siperansiya twumvikane urumva narakurongoye ntiwandongoye naragukoye iwanyu baraguheka baraza barakukingira ntabwo se nigeze nzagutahira ukamfata nk'umwinjira mu rugo rwose none erega nanjye nubwo bigira kuriya barabizi ko nta mikino ndengira ubundi se barinda bavuga ngo ngo amazu buriya yonza kubyihore izi ntuzi ziba zarasenyutse zose aha si uko se kandi noneho byongeyeho agenda ashyiraho umutungo wanjye nanjye nsana nk'asa n'amazu barangiza ngo babitware kwa nini
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.